kuganira nubwo byagenda gute. Ibyo bintu twari tuvuze ni ikintu kitwa guhishurirwa ibyaha. Ni ihishurirwa ntabwo ari umuntu wese, kuko biranditswe ngo ntawe ubasha guhishurirwa umwana w'Imana, ntawe ubasha guhishurirwa Kristo Imana itamumuhishuriye. Indi ya kabiri, guhishurirwa ibyaha. Kabiri, kubabazwa n'ibyaha. Ibyo ngibyo nabyo, kubabazwa n'ibyaha. Ushobora kutababazwa n'ibyaha kimwe n'undi, ushobora kurira cyanurire, ushobora no kwizera, ariko ibyaha bitahishutse nta kintu uba wizera. Noneho tape ya gatatu nuko ubaza uti ni ijwi ritaka risaba imbabazi, nyine ushaka imbabazi, kuko nta muntu ushobora kubabarirwa atatse imbabazi. Nugutaka ijambo ryavuga ngo mbonye ishyano, mbonye ishyano, ni iki nakora kugira ngo nkire? Cya kiganza cyacishijwe bugufi kikakubaza ngo urifuza ko mugirirane, nuko ijwi ryacishijwe bugufi cyangwa se ikiganza kikakubwira ati noneho izere urakize, noneho ukizera ntama w'Imana ukuraho ibyaha byabari hehe, byabari mu isi. Ukizera, ariko kwizera gusa utayishuriwe ibyaha, ibyo ntabwo bibaho mu murimo w'agakiza. Nimba ariko byakugendekeye, izera ko vuba aha marayika usaka indyogo, usaka baryogo, ibyo bintu ni ibiryogo, jya imbere y'Imana noneho uyemerera ibyaha byawe, ibyahishutse. Ariko nutabyemera, birashoboka yuko marayika uri gusaka indyogo nawe yaza kukujyanana n'ibishingwe, kubera ko abaryogobo nta mwanya bari bubone iminsi yabo, turi kuyibarira ku mashyi. Noneho igikorwa gikurikiraho cyo kwizera ni igikorwa nacyo cy'impano y'Imana. Ariko kwizera ntabwo hizera Imana, ahubwo hizera iki? Hizera umunyabyaha. Kandi ntabwo icyo gikorwa ari cy'umwuka wera, ahubwo umwuka wera ntabwo ababarira ibyaha, ahubwo umwuka wera nawe agushyikiriza nde? Agushyikiriza Kristo we wakubambiwe, Kristo yarangiza akakubabarira ibyaha. Sinzi niba byumvikana. None icyo ngicyo nicyo gituma hari umubabaro n'agahinda, hagaruka ikira amahoro. Noneho kwezwa rero, iyo umuntu arenze aho ngaho, iyo umuntu yageze aho mu gitabo cy'ubugingo, nibwo hongera gusuzumwa aba. Noneho abantu bageze ku rugero rwo kwezwa, babandi twasomaga, barangiza abo bantu amazina yabo akavivurwa, agashyirwaho ikimenyetso. Iyo bagaragaye ko bahuje n'imico y'Imana, bagashyirwaho ikimenyetso cy'Imana nzima. Kandi uwo murimo nawo dufite ibimenyetso ko uri kugenda ugera hehe? Umusozo. Nuko rero ni bangahe bavuga bati nyamara rero turi kumva dukeneye ubuntu bw'Imana kugira ngo bace bugufi dusenge? Ni bangahe? Usoze Sunday Talking umugoroba, reka dupfukame dusenge. Uhoraho Mwami Imana ikiranuka, hari kuba ishungura, kandi ishungura riteye ubwoba. Ariko kimwe mu kishungura riri kugenderaho ni inama y'umugabo wo guhamya. Nuko watwambitse imyenda ukimara kudutsindishiriza, nyamara kandi urugendo rwo kwezwa ni twebwe dutegetswe kurinda iyo myenda kugira ngo itajyaho ibizinga. Igihe tugutegereje, watubwiye ko dukwiriye gutegereza, ariko tugategereza turinze amakanzu yacu kugira ngo atajyaho ibizinga. Ngaho rero turakwinginze Mwami, aho twayanduje turakwinginze kugira ngo amaraso ya Yesu yongere kuyeza. Amen. Hari n'abavuga ibi, n'abumva ibi bintu bakumva na makuru n'amatangazo, ndakwinginze kugira ngo urinde imitima yacu kwihagararaho. Amen. Iyo babajije ubuhamya bw'icyo Yesu yakoreye umutima wabo, abo bantu barajijinganya cyangwa bakavuga ibyo bumvanya abandi, turakwinginze kugira ngo uduhe kwikubita imbere yawe. Amen. Urugi rw'imbabazi ruri kwikinga, ibimenyetso biri kugenda bigaragara, marayika ushyira ikimenyetso kubiteguye, ari kurangiza umurimo we vuba. Turagusabye kugira ngo uduhe imico mbonera, uduhe imyitwarire ikwiriye abantu batsindishirijwe, utuzamure nk'uko wasezeranye umuntu bwo kutugeza ku gihagararo cy'abakobwa n'abahungu bakwiriye gutura mu ijuru. Tubigusabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mwakoze cyane kuza rero muri Sunday Talk y'umugoroba. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Tugiye kwakira abantu babiri rero kuri raporo yacu, noneho kugira ngo baduhe gahunda. The Loud Cry